nitwa Umwari Pauline kandi mbere y'akarere ka Gasabo nagira ngo ngire icyo ngarukaho kuri gahunda y'ibibazo by'abaturage icyo mbona nanjye gikomeye ni ukwegera abaturage tubegere tumenye ibibazo bafite kandi tukabikora mu buryo buri bwihuse mu minsi ishize twateguye twise operation akarere mu kagari tumanuka turi itsinda ryitwije turimo abatekinisiye turimo ababasha gupima za GPS ku buryo abantu bafite ibyo bibazo by'ubutaka uburengere n'ibindi tumanukana n'abanyamategeko kujya muri tuza gusanga hari ufite kuba byumva bitameze neza cyangwa se imyumvire ku mategeko tuze kuhaba tugikemuye ndetse tukajya no kuri tere tukagera ku kiburanwa cyangwa se ibyo bafite ikibazo iki gikorwa twabonye igikorwa gikomeye kuko mu bibazo byose twakiriye twahabaga tubikemuye usibye twasangaga bikeneye nk'inkiko nabyo kuko twabaga turi kumwe na maji n'abanyamategeko twahitaga tugira umurongo ku kanya tukabona uko kizagenda aha rero nyakwa minisitari nuko ubuyobozi bukuru bwari bwabivuze iyo inzego zikoranye tukegerana nka timu tukamanuka twikwije hamwe uvuga ngo niza kugira gapu wenda y'amakuru aya n'aya y'itegeko iri n'iri mukahava mugikemuye kandi bikaba ibintu bigomba kuba reguliye tukajyayo kenshi ubu twafashe gahunda yo kujya tumanuka kenshi gashoboka tukegera abaturage tukagera no ku murima no mu rugo abantu bituma rwose tugikemura neza ndetse binafasha ko hari abantu usanga binangira ariko iyo mubagezeho abaturanyi ubwabo bakabaha amakuru mukanirebera n'ijisho ryanyu atari cyo mubwiwe birafasha bituma na wa muntu wajyaga wigira nabi abona ko nta bazajijisha ngo ajye kuvugira ikibazo ahandi bize gutuma uwakibwiye wenda cyumva mu kuri kandi mu kuri uwo muntu nta kuri afite ikindi nyakubahwa minisitiri nagarukaho ni uko mu mujyi wa kigali kuri sitaragica nshya y'umujyi dufite abakozi bitwa abasizeni kompurensi bari kuri ku rwego rw'umurenge aba bakozi bafite mu nshingano gukemura ibibazo by'abaturage n'ababegereye abaturage ku buryo tuba tubana nabyo aribyo bizafasha ibibazo ahari abantu habura umuntu icyavuga uyu munsi wenda itsinda ritarasubirayo nawe akacyakira kandi ko twubatse uwo muco wo gukorana nk'itsinda bituma nawe ubwe iyo abona hari amakuru akeneye hari sapoti akeneye akeneye iyo GPS akeneye umunyamategeko yavuga ati iki kibazo mureke twongere twohereze itsinda tujye kugikemura aha rero icyo navuga cyo ni uko nidukomeza gukora mu buryo bw'itsinda kandi kenshi tukegera abaturage ibibazo bizajya bikemuka kandi cyavuka tukagikemura hari icyo umuyobozi wa sako yabumbogo yabajije cy'ubutaka bwubatsweho ndumva nta makuru nari ngifitiye turayashaka ariko icyo mwizeza ni uko tuza kureba impamvu umuntu waza kubaka ku butaka bwa sako kandi ngo hari ibyangombwa hari ibyo byose bikorwa tuze kumenya impamvu byabaye ngo twaza kumufasha tukamusubiza ntabwo byabaye byo kumuringaniza ubutaka ariko nanone tumenye impamvu byaba byarabaye ndabashimiye nyakubahwa minisitiri naje hano mpagarariye umuyobozi mukuru w'ibitaro bya Muhima ndagaruka ku kijyanye n'ihohoterwa mugenzi wanjye yavuzeho ntabwo nsubiramo ibyo yavuze ariko biragaragara ko muri iyo minsi ihohoterwa ryaba irishingiye ku gitsina ryaba ibyagize amarangamutima y'umuntu ndetse n'iryo gukomeretsa rigenda ryiyongera kimwe mu byo mbona mu byo tubona byongera icyo kibazo harimo ubutamenya tukaba twifuza yuko habaho ubukangurambaga bwimbitse ku bijyanye n'ibi byaha by'ihohoterwa haba ku muryango nyarwanda ndetse no mu nzego z'ibanze bigaragara ko hakiriho guhishira ibi byaha by'ihohoterwa ubu kubihishira bituma abahohotewe batabasha kubona ubufasha hakiri kare kandi no kutabona ubufasha hakiri kare tubona ko bishobora kuba bimwe mu mpamvu zirimo guteza ibibazo by'uburwayi bwo mu mutwe burimo kwiyongera buhangayikishije muri ino minsi nyakubahwa minisita twumvaga
twifuza ko habaho imikoranire cyane cyane mu nzego z'ibanze ndetse n'izindi nzego zitandukanye, hakabaho ubukangurambaga abantu bagasobanukirwa ihohoterwa n'ingaruka zaryo, haba ku buzima muri rusange ndetse no mu iterambere ry'igihugu cyacu. Murakoze. Nitwa Mugabo Joseph, nkaba naje mpagarariye umuhuzabikorwa nungirije umuhuzabikorwa w'inama y'igihugu y'abafite ubumuga mu karere ka Nyarugenge. Ikibazo cyane mfite rwose mwakoze kudutumira muri iyi nama, nahoraga nifuta nibaza kwa serivisi za RIB. Iyo ureba ukuntu bakemura ibibazo by'abanyamahanga, ntabwo ariko bakemura ibibazo by'abaturarwanda rwose. I'm very sorry to say that, ariko icyo kintu narakivuvutiye. Uko umuntu yitaveninga ku kibazo cy'umunyamahanga, ntabwo ariko bitaveninga ku kibazo cy'umwenegihugu. Icyo kintu rero ye nk'abasabanye, niba udafashije umwenegihugu ukajya gufasha, yego ni byiza ko umufasha umunyamahanga, ariko reba n'ikibazo cy'umwenegihugu. Ikindi cya kabiri, hari ubwo tugirana cases wenda ahantu tutazi, wenda iyo kesi ikabaye ijya kuri polisi ukayijyana kuri RIB, ugasanga wenda ntibagukemuriye ikibazo kubera yuko kitayakabaye ariho kijya. Izo tugomba no kugira nizo wenda kuba kugira informed, kuba kugira categorization y'izo cases aho zijya, kugira ngo umuntu yere kugenda ngo ajye ahantu uhamare wenda nk'ukwezi icyo kibazo kiri gukemuka kubera ko cyagombaga gukemurirwa. Umuturage mubwira icyo agomba gukora akurikije amategeko akacyanga, nabo ni benshi. Kamwe tububatse mu kajagari senya akanga, uwo nguwo ntabwo arakirwanira uburenganzira, abatangiye noneho kwanga inshingano afite nk'umuturage kandi ziteganywa n'amategeko. Umva rero muri iyo nyigisho tugiye no kujya tubabwira inshingano zabo. Nasozerezanya kuba minisita ku kintu kantu niba ari indwara dufite, usanga benshi iyo ari ikintu afite n'inyungu atanga serivisi, ku buryo hari igihe ugera ku muntu yaguha serivisi yihuta ukavuga uti umuntu agomba kuba ari n'ikintu ansaba. Hari igihe uherutse kujyamo bagira ikinyabupfura cyane no gutanga serivisi, buri muntu wese ugezeho ukabona yavuye mu bye bishaka, noneho mbaza umwe mbasi twari kumwe nabwo ariko nta kantu ashaka, kuko numvaga ari ibintu bidasanzwe. Buri kintu akakubaza ko nakwitayeho nk'aho ari wowe wenyine afite imbere ye kandi afite abantu benshi bamushaka. So kubera rero ko tudafite uwo muco cyangwa tutaragera kuri uyu level, iyo umuntu agukoreye ibyo ukumva ko byanze bikunze ari umufitiye ideni kandi we yabikoze kubera ko ari zo nshingano. So umuntu natwe dushobora kugira umuco wo gutanga serivisi tutareba inyungu turi buvane muri iyo serivisi dutanze, byadufasha gukemura ibibazo byinshi abaturage batugeje. RIB ishinzwe kwita ku bibazo byose bigeraho. Ibitakorerwa umuti wenda ni uko ubushobozi buba bwageze, ariko ubundi inshingano zacu ni uko ibibazo tugezeho byose bikemuka. Niba iby'abanyamahanga byose bikemuka, njye narabifatana n'ikintu kiri pozitive. Dushoboye gukemura n'ibyo by'abanyamahanga izikuye, ariko simbona ko dushobora kubona abantu babiri batugana ngo tuvuge ngo wowe kubera ko uri umunyarwanda icyawe ntitugikurikirana, tunakurikirana icy'umunyamahanga. Ko statistike tuzigiyemo twasanga iby'abanyarwanda ni nabo benshi, ariko umunyamahanga wenda iyo attention ni uko ni bake, ariko noneho hari no muri andorometari yabo kubaha keya wenda irushijeho ibyo byashoboka. Ariko nta mabwiriza ahari yo kuvuga ngo niba haje ibibazo bibiri icy'umunyarwanda n'icy'umunyamahanga bazikemure icy'umunyamahanga, ariko umugenzacyaha ashobora kuba umunyamahanga utazi aho agana ukeneye ko afashwa byihuta, byo birashoboka. Ariko amategeko inshingano dufite nizo gukemura ibibazo by'abanyarwanda n'abaturiye u Rwanda bose batuganye.